kancho kuti tantshuje ose kokuko oya shangu ino hoko zangu ino sheri uwo byose wabinkuru sano kagende gutyo ubizi n'uzuze shangu akushiri kuti uchi utantshuje kweri nako yekana ubwire ngo cyahwisanzu ahubwo mvuga uyu nguyu ni ni wa marayika wavuye mwije uyu nguyu no kuvuga ngo sinegeze mu kubwira ibyo bintu wabe bonotese Cheri mundi ibyo nibyo nari narabuze kweri yego uza nangasha eh aho ngaho nga ubuzima buryo bugaho ubuzima bubaho mundi njye mukore so ujye ubibona ujye urekana na za nshwiragizi z'abagore reka reka bira bitarashe yego ubu ngubu ni uko bimera uwakugabira ngo nabo ngo baragira amashyari ntene se ugira ngo amashyari hari aho ataba ubundi karewe wanjye umugabo umeze ufite ibituza mbega ubuzima mbega ubuzima abantu bakagarara gusha sibona itaza kukurya mu maso no guhomba akahita atukura kandi arumera oya umwana nacyo nawe oya wabona bigize ingaruka ukajya undeba igikomeye kandi nkunda icyoroshye oya seri niyo mpamvu rero nanjye ndimo ndarwana kugira ngo ino sabune itaza kujya mu maso erega rimwe abagore bajya birirwa baririmba ntagira agemerera iyo ntagore wakamenya aho ibyiza bibera ntagore nakamenya ngo ideni ni iyihe ntega numva ideni wivuga muri bibiliya ese reka ukuntu yo narayibona ideni uri kuyumva ideni ni iyingiyi ntagemerera iyo ngiyo mu bihuru kuko kiriya kintu kita si ibyo navuze se ngo nyine abagore batazi kwita ku bagabo babo bajye bigiraho ntabwo nabona uko nabisobanura njye byandenze yego sha no siriya ngirwa mugore yawe gikora be uravuga kiriya se reka cyo gitarashe nukuraho kiba kinkanurira kiraho ngaho kigutura ibibazo by'amafaranga amafaranga ngo abana ngo ni amakayi ngo ku ishuri ngo bafite urabona ngo byagenze gutya na gutya kikora igise kinabimbwira ni kiyankizaho kintu niboneye mukoresha sinushije reka nkubwire urabona kuko mba umugabo w'ikigori ubwo najya najya guta ubuki najya kurya ibinyaga ubwo rero reka nzane yesu umurambabare ntazabimenye kanzane yesu imwe shere woya ntabwo yabimenya ntabwo yabimenya si byo yego shere ntuzaneza uriya mugore oya ntabwo nabikora kagarane igihe wariye abandi barabeshya yange imana ngo ibiremwa ngo byarangiye ngo ku isi biremwa biracyahari pe noneho kagabo twigenje none ntanganza hafa batata mbere ko dutoki arankura nkumva ibinyabirazamutse umubiri wose yeho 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 urakora ngo dufite ngo nzabagore ngo imuhire reka nashyirwe yashyirwe arambabariye mwana n'uyu nguyu ahubwo ya mwanzo ya bobe ukomeye kamwe cyane uve kuri baba bakora nuko uvuga ngo uyu nguyu ndo ndinyine ntayi narakwetse uyu ni sheri wanyu uvuze unkurira twa tuntu mbega ni nka foromasi uvuze ngo ni we sheri wawe ni we sheri wanjye niko wacerekewe stop utongera kunkorera ku mukunzi utakongera kunkorera ku mukunzi utongera wibe tukana umutunga n'urutoki ko niba ari ibyo ngibyo utereye maze utereye ijuru maze turebe ni ukuvuga ngo ejo ku gitondo kirakara kwanza niba ari ibyo utangiye wibeshye kwa mutu reho tata we ugurukane nanjye nguruke
Ejo mu gitondo. Ejo mu gitondo. Divorce yihuse. Niho ni 40 si byo gusa. Dore kwa kanwa. Ibeshye wongera umukoreho. No kuvuga ngo ibintu burimo. Je n'ai pas de chien, je n'ai pas de chien. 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 Je n'ai pas Bon, vous avez dit que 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 vous avez dit que